inshuti nziza ni inshuti ibana nawe ikakubera aho waba uri ndetse n'aho waba utari, aribyo twita ngo iyo uhungutse inshuti nshya aba ari amaboko mashya ubonye ndetse aba ari amaso yiyongeye kuyo ufite, kubera ko inshuti nziza iba imeze nk'umuvandimwe ndetse ishobora no kukurutira umuvandimwe wawe. Muri ubu buzima ni byiza kugira inshuti kuko ntabwo waba muri iyi si udafite inshuti. Ugira amahirwe abona cyangwa se agira inshuti y'umutima imugira inama ndetse ntimuryarye, ndetse akabona inshuti ya nyayo. Tukaba tugiye kurebera hamwe ibimenyetso bine biranga inshuti nziza. Niba utarakora subscribe, ibuka gukora subscribe kuri Mr Scolaire hano kuri channel, ndetse unadusangize ubutumwa muri comment niba hari icyo wabashaka kugira icyo utugezaho. Ibimenyetso bine. Ikimenyetso cya mbere kiranga inshuti nziza. Inshuti nziza irangwa no kugufasha, ibana nawe mu buzima bwawe bwa buri munsi, haba mu byiza ndetse no mu bibi. Ikaba iri kumwe nawe ikagufasha ku byo waba ubura ndetse n'ibyo ushobora gukenera. Iyi ni ya nshuti idashobora kugira ikintu ikwima, ni yindi ishobora kugira icyo ukenera ukayisanga, waba hari icyo ushaka kuyisaba ukayisaba, mbese nta kintu yakwima, kandi ikabana nawe mu byiza no mu bibi. Inshuti, ikimenyetso kiri ku mwanya wa kabiri kiranga inshuti nziza cyangwa se inshuti nyanshuti. Ku mwanya wa kabiri turahasanga ni ya nshuti ibana nawe mu byiza ndetse no mu bibi. Akenshi ushobora kugira inshuti bitewe n'uko wenda uri umukire se, ufite ibintu runaka, amafaranga, ariko wagera mu bihe bibi ndetse bikomeye za nshuti zikakuvaho. Nubona niba cyangwa se ufite umuntu wita inshuti yawe, ariko wagera mu bihe bibi, wa muntu wawe wa hafi, ya nshuti yawe, wagera mu bihe bitari byiza ikakuvaho, uzamenye ko atari inshuti yawe ya nyayo. Iyi ntabwo ari inshuti yawe ya nyayo, ntabwo yaba ari inshuti yawe ya nyayo, kuko urumva ibana nawe mu byiza, ibana nawe ukize, ibana nawe muri guseka, muri guserebura, mwishimye, ariko wagera mu bibi ukayibura, wagera aho ikeneye ukayibura. Iyo rero niba ufite umuntu nk'uwo, iyo ntabwo yaba ari inshuti yawe ya nyayo. Ikimenyetso kiri ku mwanya wa gatatu kiranga inshuti nziza cyangwa se inshuti nyanshuti. Ku mwanya wa gatatu, ikimenyetso cya gatatu turasanga aha ni ya nshuti ikugira inama mu buzima bwawe bwa buri munsi ndetse ikakuba hafi, waba ufite nk'ikibazo runaka ikakugira inama z'uburyo wabigenza n'uko wabyitwaramo, cyangwa haba hari imyanzuro y'ubuzima bwawe waba ugiye gufata, ibishobora kukugira inama ndetse ikakubwiza ukuri mu bintu yabibona waba wari ugiye gukora bitazagenda neza cyangwa se byakugiraho ingaruka. Ikaba ishobora kukubwira ko, ikakubwira icyo gukora, ikakugira inama, ikaba yakubwira ibyo wakora bidashobora kuba byaguteza ibyago. Iyi niyo nshuti idashobora kukubeshya cyangwa ngo ikuryarye cyangwa ngo ikoshye. Aha tuzahabona ya nshuti idashobora kukoshya na rimwe. Iyi ni ya nshuti nanone ikubwiza ukuri kabone n'ubwo byakubabaza, kuko hari umuntu udashobora kukubwiza ukuri agahora akuryarya ndetse akwishishishaho, bikaba idashobora kukubwira ikintu cyakubabaza, ahubwo ishobora kukubwira bya bindi wowe ubwawe ushaka kumva. Aha, iyi ni ya nshuti, iyo nshuti aba ari mbi, inshuti ikubwira ibyo ushaka kumva aho kukubwira iby'umumaro, ikakubwira amagambo ashobora kukubabaza. Iyo aba ari inshuti ya nyayo, ikubwira amakosa yawe ikayakubwira. Inshuti nyanshuti rero ntabwo ikubwira ibyo ushaka kumva, ahubwo ikubwira iby'ukuri ndetse ikanakugira inama mu by'urukundo cyangwa se mu rukundo. Ntabwo aba ari ya nshuti ikugira inama mu nyungu zayo bwite, ikugira inama ndetse ikanakugirira ibanga. Ntabwo ari ya nshuti yakunegura, ntabwo ari ya nshuti mwarya ahantu ngo ikuvuge nabi cyangwa se ikomeze ikwijijisheho. Aha rero ku mwanya wa kane cyangwa se ikimenyetso cya kane kiranga inshuti nziza, ni wa muntu uhora kwifuriza ibyiza mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ni wa muntu utishimira kuba yakubona ubabaye cyangwa ngo ikubone utishimye. Iba yumva igomba kugufasha mu bibazo ufite cyangwa mu bihe byose waba urimo. Aba ari wa muntu uhora kwifuriza ibyiza ndetse n'ubwo yakumva bari kukuvuga nabi, irahindukira ikakubwira ndetse ikanagukosora, ikakubwira uti ndi
kumva hariya bari bimeze gutya na gutya, gerageza ukosora ibyo bintu. Mbese nyine aha ikwifuriza ibyiza, yumva nta kintu kibi cyakubaho. Aha rero wakwibaza uti kuki ibi bintu bigoye kuba wabona inshuti nk'izi cyangwa se inshuti yujuje ibi ngibi? Abahanga ndetse n'abanditsi bakubwira yuko uramutse ufite inshuti nk'uko tumaze kubivuga ruguru, ufite inshuti yujuje ibyo ngibyo byose twavuze haruguru, waba uri umunyamahirwe, waba uri umunyamugisha. Ariko nanone bakakubwira yuko bigoye kuba wabona inshuti yujuje ibyo ngibyo uko ari 4% ariko ushobora kuba ufite inshuti ifite bike muri byo, cyangwa se nta na kimwe ifite. Icyo gihe cyangwa uba ufite inshuti z'indyarya, za zindi zikwijijishaho, za zindi zidashaka kugira amakosa yawe ufite zakubwira. Gusa twebwe icyo tugomba gukora ni uko wowe waba mwiza kuri bo, kuko ibyiza ni uko wowe ubwawe waba inshuti nziza, ukaba inshuti nyanshuti kuri bo. Wowe ntutegereze ko babikugirira 100%, ahubwo nawe nuramuka ubonye cyangwa se ugize inshuti, uzaharanire kuba waba mwiza kurushaho, kuko ibyo ushobora gukora nawe nibyo bishobora kukuzaho. Nuramuka ubaye inshuti nziza, utaryarya inshuti mugenzi wawe, ntumuryarye, ukamubwira ibyiza, amakosa yaba afite ntumujijisheho, ntubane nawe mu byiza, ntubane nawe mu bihe byiza yaba arimo, ahubwo ukabana nawe haba mu byiza haba mu bibi, ukafasha mugenzi wawe, ugafasha inshuti yawe, ukamugira inama, ntumubwire ibyo adashaka kumva ngo umushimishe, cyangwa se ukaba wamugira inama mu by'urukundo cyangwa se mu rukundo, atari hahandi ushobora kumugira inama mu nyungu zawe runaka. Icyo gihe nawe byanga bikunze uba ushobora kuzaronka cyangwa se uba ushobora kugira inshuti nziza. Haranira kuba inshuti nziza kugira ngo nawe ugire inshuti nyanshuti. Mwakoze cyane kudukurikira hano kuri channel Mr Scolaire. Niba utarakora subscribe, ibuka gukora subscribe, ndetse unadusangize bimwe mu byo waba wumva ushaka kutugezaho, ndetse ni ukaba wanadusangiza icyo wifuza ko twazakugezaho ubutaha. Mwakoze cyane, amahoro y'Imana akomeze abane namwe.